Benshi bibaza uko byamera uramutse uhagaze ku nkombe z'ikiyaga kinini, ureba amazi atuje, umuyaga woroheje utanga amahumbezi, imbere yawe hagaragara imisozi myiza, inyuma hakaba umujyi mwiza utera imbere. Ahantu ni ahandi usibye Rubavu, akarere k'ubwiza, amahirwe ndetse n'iterambere. Akarere ka Rubavu kari mu ntara y'Iburengerazuba y'u Rwanda, ku nkombe z'ikiyaga cya Kivu, kakaba kegereye umupaka wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aho gaherereye kagira uruhare runini mu bucuruzi mpuzamahanga ndetse n'imibanire y'ibihugu byombi. Umujyi wamenyekanye cyane mu mateka y'u Rwanda nk'ahantu hahuza u Rwanda n'ibihugu by'amahanga, cyane cyane Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, binyuze ku mupaka wa Goma. Ibi byatumye Rubavu iba igicumbi cy'ubucuruzi, ihuriro ry'abantu b'ingeri zitandukanye, bikagira kandi uruhare runini mu muco n'imibereho y'abahatuye. Rubavu izwi cyane ku mujyi wa Gisenyi, umujyi w'ubukerarugendo urangwa n'amaresitora meza, amahoteli agezweho. Aha ni ahantu nyaburanga hakurura ba mukerarugendo benshi. Inkombe z'ikiyaga cya Kivu, kimwe mu biyaga byiza bikurura abantu benshi, haba mu kuruhuka, kwidagadura cyangwa mu bikorwa by'uburobyi. Iki kiyaga cya Kivu, kimwe mu biyaga byiza kandi binini muri Afurika, ku nkombe zacyo hari amahoteli agezweho n'ahantu ho kwidagadurira, ho kuruhukira. Ba mukerarugendo baturutse hirya no hino ku isi basura Rubavu akenshi bishimira kureba izuba rirenga ku Kivu, bakagira amahoro n'ituze bitaboneka ahantu henshi. Rubavu kandi izwiho imisozi miremire n'ibirunga byinshi, by'umwihariko ikirunga cya Nyiragongo kiri hafi, gitanga ishusho idasanzwe y'umujyi uhuza ubwiza n'imbaraga kamere. Bituma Rubavu iba ahantu heza ho gufata amafoto, gukora videwo ku basanzwe babikora, bigatuma n'iterambere ndetse n'ubukerarugendo byiyongera. Mu bijyanye n'iterambere, Rubavu iri mu mijyi igenda ihinduka ku muvuduko mwinshi kandi uri hejuru cyane, aho imihanda usanga irimo kuvugururwa, inyubako nshya ziriyongera buri munsi, ndetse n'amashuri n'amavuriro by'umwihariko biragenda byiyongera, aho usanga ubuyobozi bw'umujyi bufatanya n'abikorera mu guteza imbere imirimo, by'umwihariko mu rwego rw'urubyiruko. Urubyiruko rwa Rubavu rufite imbaraga n'udushya. Hari urubyiruko rwinshi rukora mu bijyanye n'itangazamakuru, ubukerarugendo, ubuhanzi ndetse n'ikoranabuhanga muri rusange, dore ko kandi Rubavu hakunze kuvayo abanyempano, by'umwihariko baba artist cyangwa se abo tuzi nk'abahanzi. Ibi bigaragaza ko Rubavu atari umujyi wo kuruhukiramo gusa, ahubwo ari n'ahantu ho kubaka ejo hazaza. Mu mico n'imibereho, Rubavu ifite umwihariko wo guhuza abantu baturuka mu bice bitandukanye by'igihugu n'abo mu mahanga. Ibi ari byo bituma habaho guhanahana imico, indimi n'ibitekerezo, bigatanga umujyi ufite ubuzima buhoraho. Mu mibereho y'abaturage, Rubavu kandi ifite ubukungu bushingiye ku buhinzi, uburobyi n'ubucuruzi, aho abaturage bahinga cyane ibihingwa byiganjemo ibirayi, ibigori ndetse n'ibindi, mu gihe uburobyi bwo mu Kivu bwo butanga amafi agaburira imiryango myinshi kandi bukanatanga akazi. Akarere ka Rubavu kandi kazwiho n'abantu bakunda iterambere, bagira umurava kandi bakira neza abashyitsi. Umutekano mwiza, serivisi z'ibanze zigenda zinozwa, uburezi n'ubuzima bigenda bitera imbere. Rubavu si akarere gusa, ni ahantu ho kwishimira ubwiza bw'u Rwanda, kwibonera iterambere rishingiye ku baturage no kubona amahirwe y'ejo hazaza. Rubavu ni irembo ry'Uburengerazuba n'ishema ry'igihugu cyacu.